Cyane. Mbese urumva mu mutwe umeze gute? Mu mutwe ariko bahondaguye na hano mu bitugu hose, ndawugiye kwambara ubusa ngizo banyambitse. Nuko na muno wose ndawumeze neza no mu mutima. Hari amafaranga wari ufite se, cyangwa nk'irangamuntu, cyangwa se akandi kantu waba watakaje? Ntubeshye, kuko nubeshya habaho iperereza n'abakubonye uko watwagwaga, sibyo? Hari ibyaba byatakaye Abanyarwanda baba batoraguye bakabishyikiriza uyu mutekano wacu, ko twabonye ari n'inyangamugayo. Hari icyo waba watakaje usibye kuba wumva umeze nabi? Umwenda mwene nyina w'ugu n'inkweto nshyashya zirari nambaye. Nizo wari wambaye. Ni mu byo wari nibyo uvuga watakaje? Yatakaje mbega. Ningo mbese bangubise hose, nibavuze hose ngo ndagira mu rugo ngo ndagwara, ndiko ndi guhinda umuriro. Ubwo nugerayo ukumva umeze nabi, uragana ikigo nderabuzima kiragufasha. Turagira ngo duhereze umuntu umwe, kuko bamwe basinye yuko bagiye kugutwara, ko iyi sécurité yawe yuzuye. Turagira duhereze umuntu umwe tugiye kuzamukana, turebe ko hari icyaba cyatakaye hariya, turebe ko kiri buze kuboneka. Nikiboneka arasinya ko nacyo agitwaye, ugishyikirizwe. Nzayishyikiriza batamvujije. Kukuvuza. Batambuje ino ndwara nze kurembera mu rugo. Bo ubwo uragana ikigo nderabuzima, sibyo? Kuko urabona twebwe icyo twakoraga nk'itangazamakuru ni ukugutabariza kugira ngo umuntu wese uzabone ubone iki kiganiro abone ibyakubayeho, sibyo? Kugira ngo batazavuga ko ibyabaye ari ibinyoma, sibyo? Ndagira ngo ni ibinyoma nyine, mbese n'undi yakize, undi yatashe. Ariko se ibikubayeho nibura wumva wabibaza nde? Ikibazo twakibaza nyir'urugo. Nyir'urugo hari ikibazo mufitanye? Eh? Nyir'urugo hari ikibazo mufitanye nibura ku tuvuge ngo twakibaza nyir'urugo? Nyir'urugo ni ukumurenganya. Nibo babikoze. Nukore. Nyir'urugo ni ukumurenganya. Nyir'urugo ni ukumurenganya. Ntabyo abazi. Ntabwo abazi n'ibyabaye. Wabura umuntu warangiza ukaja. Nta kindi yakugombye kubazwa, kubera ko ibi bintu nta ruhare abifitemo, kubera ko nyir'urugo ntacyo bapfa usibye kuza aherekeje umukwe muri ruriya rugo. None se baziranye pe. Hari amazina mwaba mufite ku bantu bagize uruhare mw'ibi ngibi, nibura akaba ariyo mwavuga ngo iri zina, iri ni izina turarizi, uyu niwe muntu twayibaza? Kumva nyir'urugo urabona ntabwo twamwicara hejuru, yagize ibyago, nta nubwo ari umwe mu bavuze nibura ngo mukecuru ngo akoze ikibazo. Umuteka wowe urumva ibi byabazwa nde, nkawe wakurikiranye igikorwa kuva gitangiye kugeza unagishoje? Rwose rwose pe. Urabona iyo abantu babuze umuntu, haza abantu b'ingeri nyinshi hafi igihugu cyose. Ntabwo abantu bo bazi. Nkatwe rero nk'ubuyobozi twari turimo tunyura mu bantu hirya no hino, turi kubashakamo ubufasha bwo gufasha umuryango urasigara. Gusa twagiye kumva twumva mo hagati bateye induru. Ubwo nyirabayazana kumumenya rwose pe, ntabwo twamenya ngo ni runaka. Nta nubwo abamukubise se bo hari abo mwaba mwacakiranye, wenda ari gukubita nk'inkoni ukabasha kuyigarura? Niyo kuvuga ngo izina runaka ndarifite, uyu nguyu yashobora kuba Nyine yabigizemo uruhare. Nk'uko nakubwiraga, hari abantu b'ingeri nyinshi, abo tuzi n'abo tutazi, bose bose ni ikivangavange. Twe icyo twarwanyeho gusa Ntabwo muzi uwatabaye ni n'uwakubise. uguterura uyu mukecuru, turi kumurwanaho kugira ngo yere gupfa. Nta kuvuga ngo tuzi wakubise. Ikimenyimenyi n'aba bana be bari bahari kandi turaturanye, ariko nabo ubwabo ntibazi ngo wamukubise ni uwuhe. Natwe rero ntabwo twabumenya, ni abantu benshi rwose. Ibyo batabigiramo uruhare ntabwo bavuye hano. Ubwo mbese Batagiramo uruhare nta nubwo bahavuye.